Mu gihe ku ruhande rw'ingabo za FCM 23 ndetse na MLDP twirwaneho bari barimo baragenda bapanga rwose ndetse banitegura ibihe by'agahenye ndetse n'ibihe by'amahoro ku ruhande rw'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa cyangwa se ku ruhande rw'izi ngabo za coalition hose uko bimeze kuko kugeza amaginga yangaya amakuru arimo aragenda aturuka ku mirongo y'urugamba muri burasirazuba bwa Kongo aravuga yuko haje kwa hagenda rwose hagaragara indege nini, indege karundura yaje kwa yagenda rwose izana ibikoresho bya gisirikare byiganjemo amadrone ndetse n'imbunda nini n'ibifaru byongeye kuba byazanwa muri izi ntara rwose zikomeje kuba zagenda zumvikanamo urugamba rw'imberenge, urugamba rutoroshye, urugamba rukomeye hagati rwose y'ibi bisirikare byombi, hagati y'izi ngabo zirwana ku ruhande rwa M23 ndetse na MLDP twirwaneho ndetse n'izi ngabo zo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa muri rusange. Turiza kandi kuba twagenda tubabwira amakuru yongeye kuba yagenda aricicikana ahangaha mu kumbuga nkoranyambaga ndetse no ku bitangazamakuru byagiye bigaruka ku bisasu ndetse n'amabombe yaje kwa yagenda araswa ku bitaro byangaha muri iyi santere ya Minembwe, aho kugeza amaginga yangaya o bise Colonel Kanyuka ndetse na Colonel Rugabo baje kwa bagira icyo babitangazaho ndetse n'icyo bivugaho. Ese baje kwa bagira ikihe kintu bavuga kuri ibi bisasu ndetse n'aya mabombe yaje kwa yagenda asukwa kuri ibi bitaro n'ubundi muri rusange. Turiza kandi kuba twagenda tugaruka ku makuru yongeye kwa yagenda yumvikana ahangaha muri burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho biri kuvuga yuko zimwe mu ngabo na bamwe mu bayobozi b'ibisirikare bakomeje kuba bagenda bahangana n'izi ngabo zo ku ruhande rwa M23 baje kuba bagenda bakorana inama hagati yabo n'izi ngabo za M23 mu gace kaho bise Bibogobogo. Inama yaje kuba yaba ku munsi w'ejo mu masaha y'umugoroba asatira saa 9 yaje kuba yagenda isoza mu masaha saa 12 z'umugoroba. Ibyo ngibyo tuyize kuba twagenda tubibabwira. Ese iyi nama yaje kuba yagera icyo igeraho, ese haje kuba hagenda hafatirwamo iyihe myanzuro? Ibyo ngibyo icyo tugusaba ni ukubana natwe kugira ngo uze kuba wagenda rwose wumva amakuru agarukaho kuri izi ngingo tugiye tubabwira haruguru aha. Kandi wowe niba ari ubwa mbere wisanze kuri iyi mirongo migari ya Irene Plus Info 1 ikanda kuri subscribe, ujye muri comment section wandikemo ijambo turi kumwe 5 kwa 5, ujye no kuri ako kantu kameze nk'igikumwe nyamuneka ukandeho kugira ngo tujye dukomeza kubana mu biganiro byacu biri imbere ndetse n'ibi biganiro byabasha kuba byagenda bigera ku bantu benshi muri rusange. Reka twanzikire rero amakuru yacu akomeje kuba yagenda yumvikana ndetse anagaragara ahangaha muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi muri rusange, mu gihe Perezida Antoine Tshisekedi arimo aragenda ategura rwose amatora atoroshye, amatora abaturage bakomeje kuba bagenda barwanya yo guhindura itegeko nshinga ry'igihugu n'ubundi cya Kongo. Kugeza amaginga yangaya mu gihe iminsi irimo iragenda isatira kubarirwa ku ntoki, we ikintu ashyizemo imbaraga, ikintu kimuraje inshinga ni ukuba yagenda yigwizaho intwaro ndetse anatumiza intwaro nyinshi ku buryo butoroshye habe na gato. Kugeza amaginga yangaya biravugwa yuko hari indege mu bwoko bwa Cargo Air Boeing yaje kuba yarandinga muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku kibuga cy'indege n'ubundi cya gisirikare giherereye muri Kinshasa, aho cyaje kuba iyi ndege yaje kuba yagenda rwose izana intwaro nyinshi, intwaro zitari nkeya. Indege yaje kuba irandinga n'ubundi muri iki gihugu cya Kongo iturutse aho bise ku kibuga cy'indege n'ubundi cya gisirikare cyiswe Alif muri Abu Dhabi muri United States of Arabic. Yaje kuza rwose muri iki gihugu izanye intwaro zitari nkeya, aho hari higanjemo n'ubundi amadrone cyangwa se indege zitagira abapilote n'ubundi zifashishwa ku ntambara ndetse no ku rugamba. Hari nk'izo bise Baba Yaga zikomeje kuba zagenda rwose zirikoroza ndetse zinakora udutendo tutoroshye ku rugamba rukomeje kuba rwagenda rusakiranya ingabo za FCM 23 ndetse na MLDP twirwanaho n'iki gisirikare kirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo muri rusange. Urabyumva rero kuri uru ruhande rw'izi ngabo za Kongo zirimo ziragenda zitegura urugamba ndetse n'intambara, mu gihe birimo biragenda bishyirwa mu majwi yuko
izi ngabo zari zemeye kuba zasinyanya amasezerano y'amahoro muri izi nce zikomeje kuba zagenda zigaragaramo intambara ndetse n'urugamba, ko zigiye kuba zakwemera gutanga agahe k'agahenge ndetse no kuba zimanitse intwaro mu gihe runaka. Ariko kugeza magingo aya ngaya urabyumva neza yuko izi ngabo zo nta mahirwe cyangwa se nta mutekano zirimo zirashaka cyangwa se nta gahenge zirimo zirapanga kuba zatanga, kuko niba zikomeje kuba zagenda zigwizaho intwaro, ibintu byakomeje kuba bigenda bishyirwa mu majwi n'abantu abasesenguzi b'itangazamakuru ndetse n'abasesenguzi b'ibya politike muri rusange. Barimo baragenda bavuga yuko hari ikintu kirimo kiragenda rwose gitutumba, ikintu kinini hagati y'izi ngabo cyangwa se hagati y'ubutegetsi bwa Tshisekedi ndetse n'abandi bayobozi badashyigikiye n'ubundi ubutegetsi bwe, ndetse no kuba yagenda ahindura icyo bise itegeko nshinga n'ubundi muri rusange. Urabyumva rero yuko ibintu bikomeje kuba byagenda biba agaterera nzamba, ibintu byongeye kuba byagenda bisubira irudubi. Ese ni icyo gihe cyiza cyo kugira ngo Kongo nayo igaragaremo gucikamo ibice byinshi hagati y'abayobozi n'ubundi bayoboye muri guverinoma ya Kinshasa, cyangwa nicyo gihe cyiza cyo kugira ngo izi ngabo ziyunge zibe zajya guhangana n'ubundi n'iyo mutwe M23 muri rusange? Gusa ikigaragara nuko ibintu bikomeje kuba byagenda bigorana, kuko kugeza magingo aya ngaya bamwe mu baturage n'ubundi bo muri uyu murwa mukuru wa Kinshasa bakomeje kuba bagenda birara mu mihanda bakora icyo bise imyigaragambyo itoroshye habe na gatoya, kuko nko mu minsi ishize rwose mu minsi ishize itari myinshi haje kuba hagenda hagaragara bamwe mu bayobozi bayoboye mu nteko nshingamategeko n'ubundi y'iyi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, baje kuba bagenda bibasirwa na bamwe mu baturage bari biraye mu mihanda, ndetse banabikubiterwamo banabikomerekeramo bihambaye cyane. Kugeza magingo aya ngaya ntiturabasha kumenya ese iri tegeko nshinga ririmo rirashaka kuba ryagenda ritorwa aha ngaha rizabasha kuba ryagenda rishyirwa mu ngiro, cyangwa se bizagenda biba icyo bise kugorana bihinduka amagasa mu buryo butoroshye habe na gato. Reka tubihange amaso, natwe icyo tubereho ni ukugenda tubakusanyiriza amakuru ndetse tukagenda tubagezaho 5 kuri 5 muri rusange. Reka twigarukire ku bitero ndetse n'amasasu, amabombe yaje kuba yarindimurwa aha ngaha ku bitaro bya Minembwe Centre kuri hospital n'ubundi iherereye muri aka gace ka Minembwe, gakomeje kuba kagenda rwose kaba kamwe mu isibaniro ry'imirwano, ndetse gakomeje kuba kagenda gasegeshwa n'amasasu ku buryo butoroshye habe na gato. Yarabyumva ku munsi w'ejo haje kuba hagenda hagaragara rwose amabombe asaga muri 3 yaje kuba amenwa kuri ibi bitaro, aho byaje kuba byagenda byangirika ndetse bikanasenyuka ku buryo butoroshye habe na gatoya. Ndetse hari bamwe mu baturage, ababyeyi, abana, kuko ibi bitaro ni bimwe mu bitaro n'ubundi biri special kuba byavurirwamo abana ndetse n'abagore, baje kuba bagenda babitakarizamo ubuzima, abandi muri bo bagenda babikomerekeramo, ndetse na bamwe mu baganga babitagaho ibikoresho byinshi, ndetse n'igice kinini cy'ibitaro cyaje kuba cyagenda kibyangirikiramo mu buryo butoroshye habe na gatoya. Ni ukuvuga ngo ku munsi w'ejo, nyuma y'uko izi ngabo zije kuba zagaba ibitero, aho byohereje drone ikagenda ikamena amamorotse n'ubundi kuri ibi bitaro muri rusange, nyuma y'uko izi ngabo zije kuba zagenda zibona yuko ibintu bikomeje kuba byagenda bigorana, AFC M23 ndetse na MLDP twirwaneho bikomeje kuba byagenda bibagabaho ibitero ndetse bikanabasubiza inyuma, bikagenda bibambura muri tumwe mu duce bari bagiye batagetinga ndetse bendaga kuba bagenda bafata, bikaza kuba byagenda bisubiza inyuma intego yabo muri rusange. Kugeza amagingo aya ngaya baje kuba bahitamo kuba bagira gute, bakwirara mu baturage ndetse no mu bikorwa remezo biherereye ahangaha muri Minembwe Centre. O bise Colonel Kanyuka ndetse na Colonel Rugabo mu itangazo rirerire bagiye batangaza bari kumwe, baje kuba basohora urutonde rw'itangazo rurerure ruvuga yuko haje kuba hagira rwose ibintu byinshi byangirikira muri iki gitero karundura cyaje kuba cyagenda kigabwa n'ubundi ahangaha muri Minembwe Centre kuri ibi bitaro, aho bavuze yuko rwose abana basaga 12 baje kuba bagenda babikoremerekeraho nkaho amafragment ndetse na bimwe mu biturika byagiye bibinjira, ndetse abasaga rwose 5 bakaza kuba bagenda babipfiramo, ndetse ari n'abarwaza baje kuba bagenda babikomerekeramo basaga muri 3, no muganga umwe waje kuba yabikomerekeramo bikabije cyane. Ndetse
Kugeza magingo aya ngaya hari kimwe mu gice n'ubundi cy'ibi bitaro cyaje kuba cyagenda gitaba bamwe mu bantu bari bakirwariyemo kugeza magingo aya ngaya. Uyu mutwe wa MLDP twirwaneho ukaba urimo urakora ibikorwa by'ibanze by'ubutabazi mu gutabura ndetse no mu gushakisha niba nta bandi bantu baje kuba bagenda babigwamo n'ubundi muri rusange. Urabyumva rero yuko ahangaha muri ibi bitaro haje kuba hagenda rwose hagaragara ibintu bitoroshye habe na gatoya. Gusa uwo bise Koloneli Rugabo yaje kuba agenda atangaza nanone yuko nubwo hakomeje kuba hagenda rwose hagaragara ibitero byibasira muri bamwe mu baturage bigabwe n'ubundi n'izi ngabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa cyangwa se izi ngabo za coalition n'ubundi bari buze kuba bagenda bakora uko bashoboye ndetse bari buze kuba bakomeza kubana n'abaturage babo ndetse bakanabarwanirira uko babishoboye kose. Mu gihe kuri urwo ruhande hari hakomeje kuba hagenda hagaragara ibitero aho bise muri Bibogobogo haje kuba hakongera kumvikana icyo bise inama itoroshye, inama yahuzaga igisirikare kirwana ku ruhande rwa coalition ingabo za FDLR ndetse n'abasirikare na bamwe mu basirikare bo ku ruhande rw'u Burundi nka chef division n'ubundi uyoboye izi ngabo z'abarundi ndetse n'abawazarendo muri rusange muri iyi axe ya Kivu y'Amajyepfo no bise komanda Region Brigade baje kuba bagenda bagirana inama hagati yabo ndetse n'abamwe mu bayobozi bayoboye communauté civile yo muri aka gace ka Minembwe b'abanyamurenge baje kuba bagenda rwose bakorana inama yaje kuba yamara amasaha atari makeya nk'aho yaje kuba yatangira rwose mu masaha y'amasaa 9 y'amanywa ikaza kuba yagenda irangira mu masaha y'umugoroba saa 12. Muri iyi nama ikintu cyaje kuba cyagenda kivugirwamo ndetse kinibandwaho muri bamwe mu baturage bari bayoboye n'ubundi iyi communauté civile y'abanyamurenge bo bari biteguye yuko hagiye kuba hagaragara ikemurwa ndetse n'ubwumvikane hagati yabo n'izi ngabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa, ariko ntago ariko byaje kugenda, byaje kuba byagenda rwose ibintu bihindura isura kuko inama yaje kuba irangira rwose ibintu bitaje kuba byakumvikanwaho kuko izi ngabo zo ku ruhande rwa coalition uyu komanda regional wa FARDC yaje kuba yaza azanwe no kuba yatangaza ibijyanye n'amatora ndetse n'icyo bise ibyangombwa by'amapasiporo kugira ngo abaturage babe babasha kuba bagenda bimurwa ndetse banavanwa muri aka gace, mu gihe aba baturage bo bari bagiye biteguye yuko hagiye kuba hagaragara ikemurwa ndetse n'ishyirwa ku murongo ry'ibibazo byugarije aba baturage, dore yuko rwose amasasu, amabombe, ishimutwa rya bamwe muri bo ndetse n'imitungo yabo bikomeje kuba byagenda bibayogoza binabamerera nabi rwose ahangaha muri utu duce bagiye batuyemo. Ni ukuvuga ngo ahangaha muri Bibogobogo nyuma yuko iyi nama yije kuba yagenda rwose igorana ndetse no kumvikanwaho bikaza kuba byagenda bigorana, bamwe mu basirikare bari baje muri iyi nama n'ubundi baje kwita bagenda, nubwo haje kuba hagenda hasigara bamwe muri bo inama igakomeza nubwo rwose yaje kuba yarangira nta kintu yumvikanyweho kuko aba baturage ndetse na iyi societe civile yari yaje kuba yagenda ikorana inama nabo, iyo ikintu yashakaga kuba yumva nago aricyo bari baje kuba bayibwira kuko bo ikintu barebaga ni inyungu zabo, kuko urabyumva ubise Perezida Antoine Tshisekedi Chilombo we yari yatanze intumwa ndetse yashakaga yuko bagenda mu bikorwa bijyanye no kwamamaza rwose kugira ngo haba icyo bise kuba hano muri izi nce n'ubundi za Minembwe ndetse na muri izi access zikomeje kwa zagenda zigaragaramo urugamba hazagenda hava icyo bise amajwi amutora ndetse n'abantu bagenda mu kigikira, ariko muri bamwe mu baturage n'ubundi batuye ahangaha dore yuko higanje ubwoko bw'abanyamurenge bitewe n'ibyo ubutegetsi bwe ndetse n'ubuyobozi bwe bumaze igihe bubakorera, dore yuko urugamba ndetse n'intambara zikomeje kwa zagenda zibibasira zakomeje kwa zagenda zikara nyuma yuko rwose abishyizemo imbaraga ndetse anashatse ubufatanye hagati y'ibihugu byinshi kugira ngo babe bagenda bakorera icyo bise ihonyorwa. Ubu ngubu kugeza magingo aya ngaya iyo nama yaje kwa yagira rwose yafata ubusa, dore yuko aba basirikare baje kwa bagenda nta kintu bagezeho. Reka twigarukire mu makuru akomeje kwa yagenda nanone yumvikana aho bise muri Kivu y'Amajyaruguru mu gace ka Uvira ka Masisi hongeye kuba hakumvikana rwose inkuru nyinshi ndetse inkuru zerekeye ku rugamba, imirongo y'urugamba rwose ahangaha muri Masisi yongeye kuba yakura intwaro, ahangaha abasirikare bongeye kuba bagenda barwana mu buryo butoroshye. Mu minsi y'ejo
ku munsi washize twaje kuba twagenda tubabwira amakuru yaje kuba yaranga rwose umunsi w'ejo yuko haje kuba hagenda hagaragara umukwabu utoroshye, nyuma y'uko bamwe mu basirikare b'ingabo z'abawazarendo ndetse n'aba FDLR baje kuba bagenda babifatirwamo, ndetse bamwe muri bo bakagenda rwose batwarwa amatekwa ndetse n'intwaro zabo. Izi ngabo n'ubundi barwanana ku ruhande rumwe zaje kuba zagenda zigaba ibitero, dore yuko zari zigamije kuba zagenda zibohora n'ubundi abo basirikare bagenzi babo baje kuba bagenda bafatwa amatekwa n'intwaro zabo n'izi ngabo za FCM23 n'ubundi zifite mu nshingano, ndetse zinakomeje kuba zagenda zikontorora izi axe za Masisi n'ubundi muri rusange. Izi ngabo nyuma y'uko zigabweho igitero rero zaje kuba zagenda zifashisha intwaro nazo zo mu bwoko bwa 12mm ndetse na 16mm ndetse n'ama RPG mu guhangana n'ubundi n'izi ngabo zari zigiye zibatakaho, ndetse zari zinabagabyeho igitero kitoroshye, nyuma y'uko urugamba rwanzikanye, ariko ni urugamba rutari rukaze cyane dore y'uko rwamaze n'igihe kitari kirekire. Abataramu bacu bakomeje kuba bagenda baduhereza amakuru, batubwiye yuko rwose uru rugamba ndetse n'uyu muro waje kuba waka hagati y'izi ngabo z'abawazarendo ndetse n'izi FDLR waje kuba wagenda rwose umara igihe kingana n'isaha n'iminota 30. Urabyumva rero yuko izi ngabo za M23 zahise zibakubita inshuro ndetse zinabasubiza inyuma mu buryo butoroshye habe na gatoya. Kugeza amagingo aya ngaya izi ngabo zikaba zahungiye ahangaha n'ubundi zisanzwe zikambitse ugana mu birunga bya Nyiragongo. Rero urabyumva yuko izi ngabo zo ku ruhande rwa M23 zikomeje kuba zagenda zisumbirizwa, ndetse ibitero bikomeje kuba byagenda byiyongera uko bukeye umunsi ku munsi. Nyamuneka wowe icyo usabwa niba ari ubwa mbere wari wisanze kuri iyi mirongo migari ya Irene Plus Info 1 kugira ngo ujye ukomeza kubana natwe ndetse unabona amakuru meza aturuka ku mirongo y'urugamba ahangaha mu burasirazuba bwa Kongo, kanda subscribe ndetse ujye no muri comment section wandikemo ijambo 5x5 ukande no kuri like kugira ngo ujye ukomeza kubona ibiganiro byacu bya buri munsi tugenda tubagezaho. Bifuriza kugira ibihe byiza. Amakuru yacu nakagaruka, njye wumvaga kuri izi mikoro ni Jose. Ciao ciao.